Baramufungiranye. Hanyuma byagenze bite se? Ni ukuri kw'Imana, situzi ukuntu yagiye. Izina Byose se yamujyanye he? Ntabwo mbizi. Reka mbabwize ukuri. Bagiye ryari se? Bamaze igihe kingana iki bagiye? Ni nk'ibyumweru 2. Turimo turashakisha ahantu hose, twamuvutse. Cyangwa mwaramwishe, muri kubeshya? Izina ry'Imana ryo kwitata, we, ni ukuri kw'Imana. N'ubundi mwamugeraga amajanja mushaka kumwica. Oya, ni ukuri kw'Imana, ngewe yego narabishatse, ariko nyine. Uyu mugore ni umugome. Ndamuzi, ndamuzi. Igeze kuneka ashaka kunyica, urabyibuka? Urabyibuka? Yego. OK, Kamara. Uyu mugore ni umugome, yigeze kuniga ashaka kunyica, Imana ikinga akaboko, urabyibuka? Ndatekereza neza ko uri kwibaza ibyakurikiyeho. Njye ni njyewe ugiye kukubwira ibyakurikiyeho. Kora subscribe ngo uhaye ikaze. Ese Fabiola yaba yarabaye iki nyuma yaho? Njye ndabizi neza, ngiye kubikubwira. Uri umunyamahirwe kugira ngo ubimenye. Ni uko uraba wakurikiranye kino kiganiro cyacu kugeza ku musozo, uramenya ibyakurikiyeho byose, ndetse uzabibone wari ubizi. Ngo uhaye ikaze, nitwa Ibrahim, ndabakunda cyane. Kora subscribe, ukande like, unatere comment. Yego, uri umunyamahirwe wowe uri bubashe kumva kino kiganiro cyacu kugeza kirangiye, byose uraba wabisobanukiwe. Murakoze, reka dutangire. Nongeye kugusuhuza, ngushimira, nkwifuriza umwaka mushya muhire. Amahoro y'Imana abane nawe igihe cyose, ndetse ibyiza biturutse ku Mana bikugereho. Wihangane, ndi kubanza kugushimira, ntabwo ndi bugutindire kugira ngo nkugezeho ibyo nakubwiye, ndi bubikubwire neza. Ariko reka tubanze tuganire, dushime Imana kubera ko yatumye turamuka, tugeze kano kanya tugihumeka, tukiri bazima. Ndetse nawe utameze neza, wihangane, ejo uzamera neza. Komeza usenge, wiringire Imana kuko niyo muremyi. Ndabizi neza urababaye, kandi nanjye ndi bugufashe gusenga, ngusabira imigisha ku Mana. Ejo heza wakaka ukagafata. Ndetse nawe utabonye akazi, ndetse nawe ukeneye akazi, ndetse nawe ufite akazi, shima Imana kuko kano kanya ugeze ugihumeka. Turi mu kwezi kwa buki, tugitangira umwaka wa 2025. Ni ukwezi twakwita yuko ari kwa buki kuko dutangiye umwaka wacu tumeze neza. Dore turi ku matariki 3, ni umunsi wo kuwa gatanu. Abasenga none kuwa gatanu, mbifurije amasengesho meza. Abasenga kuwa gatandatu ku isabato nabo ni amasengesho meza, mutangire isabato nziza. Abo ku cyumweru bo tuzagumana ejo, turi kumwe namwe, kandi mujye mugira amasengesho meza. Ndabakunda cyane, mwihangane, ntiwumve ko nagutindiye. Tuba dukwiye no kubanza tukaganira, tukibukiranya ko dukundana nk'abavandimwe, Abanyarwanda, ubumwe dusize imbere. Nitwa Ibrahim, murabizi. Ndetse nawe uko witwa, ndagushimiye. Kora subscribe, ukande n'inzogera, ufungure inzogera, ujye ubona ibiganiro byacu buri munsi buri munsi, kuko ni twebwe tuzajya tukugezaho amakuru yizewe yo ku nzira y'umusaraba. Yego, ushobora kutamenya ko yizewe neza cyangwa twakubeshye, ariko natwe tuba tugira ngo turebe ko hari icyo turamuramo mu byo turi gukora. Gusa ni ukwihangana. Nongera ngushimira cyane, murakoze cyane. Ese we, murakoze. Reka dutangire ntabatindiye. Rugema yakamejeje, natabona umuti ngo umwana we arapfa. Se ni ukubeshya? Twese twarabimenye. Ese uriya musaza abaye umunyabwenge birenze? Yego, yabaye umunyabwenge kuba atagiye gucukumbura. Ese nawe umuntu naza akakubwira ati: "Mpereza ikintu mu rugo", atari wowe wacyahasize, ntuzigere ukimuha. Siliviya nawe akavuga ati ajya amugaburira umunyu, amubwire nabi. Oya, iby'umunyu ntabwo ari byiza, na mama we yabimubwiye. Ndetse kumugirira nabi si byiza. Umwana uri mu nda ni umuziranenge, birazwi, twese tuzi ko umwana ari umuziranenge, nta cyaha aba afite. Emile na Kamarade bafashe Fabiola, niho birangiriye. Ese Fabiola byarangiye gute? Ndabizi neza nicyo utegereje kuba wakumva, kandi ngiye kubikubwira. Ndi hano kugira ngo ngewe mubwire uko ibya Fabiola byarangiye. Ndizera neza ko wamaze gukora subscribe, wakanze n'inzogera, ukande na like kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho buri munsi. Fabiola yivugiye yuko yashatse kumwica, yashatse kwica Emile, yashatse kwica Iribagiza. Fabiola ni umugome, ni umugome muri filime, mu byumve, ni umugome muri filime, ariko ntabwo ari umugome mu buzima busanzwe. Ni umubyeyi mwiza cyane, mutazamwaturiraho ko ari umugome. Ni umubyeyi mwiza cyane, ni umunyamahoro gusa, ariko ibijyanye n'inzira y'umusaraba ni umugome. Ese Emile na Kamarade, Fabiola bamukoze iki? Nibyo ngiye kukubwiraho. Kora subscribe, ndaje mu kanya tubiganireho, mbikubwire byose mbivuye umuzingo. Murakoze cyane. Emile na Kamarade basezeranyije Fabiola ko nibatamubona bazagira icyo bamutwara, bakeka ko yamwishe. Emile na Kamarade nabo aka kanya bahise bafata umugambi wo gushakisha Iribagiza ndetse na Cyusa. Ese barabashakira hehe? Ese baba bafitemo iyihe nyungu y'uko bari gushakisha Iribagiza, ko bamuha umuti, cyangwa umwe muri bo niwe uvukana na Iribagiza? Ibyo byose tubitekerezaho. Gusa baramubabariye, ariko bamusezeranyije ko bashaka kumubona, byaba bibi cyangwa byiza, icyo bashaka ni ukubona Iribagiza. Murakoze cyane, yewe mwari kumwe, nitwa Ibrahim. Tuzagaruke hano, ni buri munsi, buri munsi. Wowe wakoze gukurikirana kino kiganiro, turagukunda cyane. Imana iguhe umugisha kandi kongerere. Kora subscribe. Ushaka kudutera inkunga cyangwa kugira inyunganizi uduha, watwandikira kuri iyi nimero: 0788975237, cyangwa ukaduhamagara kuri 0794063552, 0794063552, ukagira icyo watubwira, yaba ari inyunganizi cyangwa ushaka kudutera inkunga. Murakoze cyane, Imana ibandindire kandi barebe icyoroshye. Wowe utameze neza, wihangane, ejo uzamera neza. Wowe ukennye none, ni wowe ukennye, ejo uzakira. Wowe wabuze akazi, usenga Imana, ejo uzabona akazi. Ntabwo ariko buri munsi, iminsi ntabwo isa, niko dukunze kuvuga. Murakoze cyane, Imana ibarinde. Nta hejo iwacu, ntakagaruka, ni buri munsi, buri munsi. Murakoze cyane.